Akarere ka Kayonza ni kamwe mu turere turindwi tugize intara y'Iburasirazuba. Gafite imirenge 12 ariyo Gahini, Kabarika, Barondo, Mukarange, Murama, Murundi, Mwiri, Ndengo, Nyamirama, Rukara, Ruramira na Rwinkwavu. Ku buso bwa kilometero kare 1937, gatuwe n'abaturage barenga 344,457 157. Bari ku bucucike bwa kilometero kare 180. Ni akarere k'ubuhinzi n'ubworozi. Aka karere ka Kayonza kandi gafite umuhigo ko kigeze kuba akambere inshuro eshatu zikurikiranya mu imurikagurisha rihuza uturere tw'Iburasirazuba mu mwaka wa 2015, 2016 n'umwaka wa 2017. Ni akarere gafite ibyiza nyaburanga byinshi. Ibirenze kuri ibi, ishusho nyayo ubudasa bw'akarere ka Kayonza ni kuri iki cyumweru tariki ya 28 Kamena mwaka wa 2020, hamwe n'umuyobozi w'akarere ka Kayonza Bwana Murenzi Jean Claude muri studio za BTN TV kuva saa 11 kugera saa 12 z'umugoroba. Ni mucikwe. Reka tubasubize kandi tubifurize ibi byiza nshuti bakunzi ba BTN TV. Nizera ko mukomeje kugubwa neza badukurikira muri mu bice bitandukanye by'igihugu. Muradukurikirana ku masheni atandukanye, kuri Star Times ni kuri sheni 106 ndetse na Free Twitter. Muradukurikira kandi kuri Canal Plus kuri sheni 388 ndetse no kuri satellite kuri 782. Abari mu gihugu, abari hanze y'u Rwanda, mwese reka tubifurize gukomeza kugira ibihe byiza no gukomeza kunogera na gahunda tugenda tubagezaho. Nkuko mwabyumvise muri icyo kirango, tugiye kureba isura ya karere ka Kayonza. Nicyo kiganiro nge ndi Seresa ntayurusha amaboko. Mu kanya gato turakira umutumirwa, nkuko munabibona ari hano muri studio n'umuyobozi w'akarere ka Kayonza, kuko ntabwo dushobora kureba imibereho myiza y'abaturage ba Kayonza tutari kumwe n'ubuyobozi bwaho. Turaza kureba iterambere ryabo mu bikorwa remezo, tuze kureba ku bijyanye n'ubuhinzi, ubworozi biganisha ku bukungu bw'abaturage ba Kayonza. Ibyo byiciro kandi birimo uburezi, birimo ubuvuzi n'ibindi byiciro bitandukanye. Nkuko rero narimaze kubabwira, umuyobozi w'akarere ka Kayonza ne turi kumwe muri studio, reka tujye tumuha ikaze mutangire mwibwira abadukurikiye. Murakoze cyane. Nitwa Jean Claude Murenzi, abandi umuyobozi w'akarere ka Kayonza. Murakoze cyane, tunabahaye ikaze. Murete mutubwire se akarere ka Kayonza na akarere gate na akarere abaturage baho babayeho gute? Murabanze mudishusho ya karere muyobora. Murakoze cyane. Akarere kacu ka Kayonza na akarere kamwe mu turere turindwi tw'intara y'Iburasirazuba. Ni akarere gafite abaturage bangana n'ibihumbi 400 barengaho. Gafite ubuso metero kare 1,900 nazo zirenga. Na karere kumbyukumbyu kuri ku buhinzi n'ubworozi, aho abaturage bacu benshi ari abahinzi, abanaborozi, ariko akaba higanje muri ibikorwa by'ubucuruzi hirya no hino mu mirenge itandukanye. Na karere gafite imirenge 12, kajya imidugudu 220, tukagira utugari 50. Ibi byose nibyo bigeza mirenge, utugari n'imidugudu, niyo bigeze akarere kacu ka Kayonza. Nk'uko twababwiraga, ni akarere k'ubuhinzi n'ubworozi, ariko tukagiramo n'igice kimwe cy'ubukerarugendo, kuko dufite National Park. Kagira National Park nayo idufasha mu kuza abakerarugendo baza kudusura mu karere kacu, kugira ngo barebe ibyiza byo mu karere kacu. Na karere ka nkoko mwigeze kubivuga ku bijyanye na dufitemo amashuri, dufitemo amavuriro, dufitemo n'ibindi bikorwa remezo bidufasha kugira ngo abaturage bacu by'ukuri barushaho gutera imbere. Nkoko hari akarere k'ubuhinzi n'ubworozi, tugira n'ibikorwa bitandukanye bifasha abahinzi kugira ngo turebe ko barushaho kwiteza imbere mu bijyanye n'ubuhinzi. Tukagira igice kinini cyuhirwa kidufasha abahinzi kugira ngo bajyane ni na season zose, kuko iyo imvura itaguye, turi mu turere tugira imvura nkeya, ariko iyo imvura itabonetse abaturage hakaba harimo uburyo bwo kuhira bifasha abaturage kuba bakweza mu gihe imvura itabonetse neza. Gahunda dufite cyangwa icyerekezo na karere k'ubuhinzi n'ubworozi, nk'uko nabivugaga, ariko ni ku bijyanye
ijyanye n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro nayo turayagira muri zone zitandukanye zidufasha abaturage bacu kugira ngo babone bacukura amabuye y'agaciro nabo dufitemo kampani nyinshi zitandukanye zirimo za Wolfram zirimo za Bugambira Mines zidufasha kugira ngo ibyo minerals zose zavuye mu birombe byacu zitegurwa zikoherezwa mahanga nabyo bidufasha ku buryo abantu baturage bacu muri businesses bakora mu byukuri n'ubuhinzi hayimene n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro nabyo biradufasha dufite ibikorwa remezo bitandukanye bidufasha harimo imihanda harimo amavuriro harimo inganda ibyo byose ni bidufasha kugira ngo abaturage bacu batere imbere dufite imihanda dukora ijyanye na gufasha abaturage muri VUP izo nazo bifasha abaturage aba kubona akazi mu bijyanye na VUP ariko no kuba babona amafaranga muri ibyo bikorwa bakoze mu bijyanye na VUP dufite n'indi mihanda itandukanye iduhuza n'utundi turere harimo ya kaburimbo harimo ikozo neza itaka ibyo byose ni bifasha abaturage bacu kubera ko ari aba akarere kari mu buhinzi n'ubworozi iyo mihanda yose idufasha kugira ngo turebe ko tugeza umusaruro wacu ku isoko ariko ibyo dukora byose tubifatanyamo n'abaturage kugira ngo bidufashe turebe uko twarushaho kwiteza imbere nkuko nabivuze ko aragahiye akarere k'ubuhinzi n'ubworozi tuhuza ubutaka ku buso bugari ku bijyanye n'ibihingwa byatoranyijwe harimo ibigori harimo imyumbati harimo ibishyimbo na za soya ibyo byose bidufasha abaturage bacu kuba babigeza ku isoko ariko n'uburyo tubatunganyiriza byaba ibishanga byaba n'iyindi mirima yabo kugira ngo mu by'ukuri barusheho kwiteza imbere ku bijyanye na no korora nazo dufite inzuri zimeze neza zitunganyijwe dufite n'inka zivuguruye nazo zitanga umukamo bidufasha kugira ngo abaturage bacu babo mu bworozi nabo ibyo bikorwa remezo harimo amakaragiro y'amata byadufasha kugira ngo turebe ko umusaruro babonye ugera ku isoko utangiritse niyo ugeze kuri ayo makaragiro ku buryo igihe ategereje kuba yajya mu nganda inkuru zo bikaba bidufasha kuba bawurinda kandi ukagenda neza ku bijyanye n'ubuhinzi nabyo n'ubworozi nabivugaga dufite ibikorwa bitandukanye ibikorwa remezo bifasha abaturage byaba birimo ubuhunikiro byaba birimo ubwanikiro ibi byose nibibafasha kuri wa musaruro wabo baboda ukabafasha kugira ngo bawufate neza kugira ngo turinde na wa musaruro wangirika kuva mu murima kugira ngo ube wagera ku buhunikiro ibyo bikora byose tubifatanyamo n'abaturage ariko na leta nayo igatanga nkunganire bidufasha kuba mu by'ukuri abaturage bacu biteza imbere kurushaho nk'uko nari nababwiye ku bijyanye na n'ibikorwa byo kuhira kuhira hari abakora ku buso butoya ariko hari n'abakora ku buso bugari ibyo byose leta mu by'ukuri bidufashamo ariko n'abaturage nabo bakagira nkunganire kuri ibyo bikorwa byose byaba za pumps yaba ama dam sheets ayo yose bibafasha kugira ngo mu by'ukuri umusaruro wabo cyangwa ibyo bagomba gukora byo kwangirika ariko naruba ruhare rwabo na leta n'uwo bashyizemo nkunganire bibafasha kugira ngo nabo urwo ruhare rwabo rugaragare nabyo n'ibintu bakora barusheho kubikora babifitemo uruhare rukomeye kuri ibyo bikorwa bitandukanye dufite inganda nazo zitandukanye zirimo inganda za kawa dufitemo inganda z'ibigori dufitemo inganda zikora inzoga ibyo byose ni ibihingwa byacu bihingwa mu karere kacu ka Kayonza twongera agaciro muri ukongera agaciro bituma cya giciro cy'umuturage wa muhinzi wahinze agurirwa ku giciro cyiza kugira ngo binamufashe natwe
n'abakeneye ibyo bakoresha mu nganda bakaba babibonye hafi. Mu bikorwa bitandukanye dufite ibikorwa nk'akarere bidufasha kubera ko kiriya gice gikunze kugaragaramo izuba. Mu by'ukuri harimo gahunda zitandukanye zirimo gahunda zo gutera amashyamba. Ibi nabyo bidufasha kugira ngo turinde ibidukikije, ariko nibiba byangiritse turebe uburyo abantu babisubizaho. Hakabamo gutera amashyamba mashyashya, ariko no kugenda dusimbuza ashaje. Ibyo byose ni ibidufasha kugira ngo tubashe kurinda ibidukikije. Baturage bacu, ibindi bikorwa remezo tuba dufite ni ibijyanye n'amazi. Murabizi neza ko amazi ari ubuzima. Mu baturage mu mirenge hirya no hino hakozwe imiyoboro y'amazi itandukanye idufasha kugira ngo abaturage barusheho kubona amazi meza. Kigero ntikigera ku 100%, ariko icyerekezo ni cyiza. Aho tuvuye ni kure, aho tugeze ni heza, ariko ni intambwe dushaka gutera mu bihe bizaza bizadufasha kugira ngo mu by'ukuri turusheho abaturage kugira amazi meza. Ubu tugeze ku kigero cya 75%. Ibyo byose ni ibifasha abaturage bacu kugira ngo babe babona amazi meza. Muri ayo mazi dufite amazi y'imiyoboro isanzwe, dufite aya kano, dufite n'aya yandi y'imigezi abantu batunganya kugira ngo abaturage bose muri za metero zitarenze 500 umuturage kuba yagira ku mazi meza. Icyo nicyo cyerekezo dufite kugira ngo kizadufashe kubona ko abaturage babona access ku mazi. Ibijyanye n'amashanyarazi nayo nk'uko gahunda y'igihugu imeze, tugomba gufatanya n'abaturage mu rwego rwa kubona amashanyarazi. Aya mashanyarazi usibye no gucana, ariko anabafasha no mu bikorwa bindi bitandukanye bateza imbere. Iyo tubonye amashanyarazi hirya no hino, urubyiruko abaturage babona uburyo bakora ibikorwa bitandukanye. Harimo ibikorwa byo gusudira, harimo ibikorwa bya bindi bikenera amashanyarazi. Iyo twayabonye bidufasha ko aba baturage bose mu by'ukuri barushaho gukora ibikorwa bibateza imbere. Yani muri uru rwego ubona hirya no hino tugenda tugezayo amashanyarazi abaturage. Hari ababona aturuka ku mirasire y'izuba, ariko tukagira n'ababona aturutse ku nsinga z'amashanyarazi k'amashanyarazi ya REG. Ibi byose bidufasha abaturage bacu nk'uko navuga kugira ngo barusheho kwiteza imbere. Hari ibindi bikorwa bitandukanye dufite, ibikorwa by'urubyiruko bari mu makoperative. Dufite amakoperative y'abadamu. Ibi byose bibafasha kugira ngo barusheho kongera ubushobozi bwabo cyangwa business zabo. Ibi byose binufasha kugira ngo turebe ko mu by'ukuri abaturage bahindura imibereho yabo, bava aho bari batera intambwe bajya imbere. Ifite ibikorwa bijyanye n'amasoko atandukanye aho bacururiza, ariko tukagira n'agakiriro kadufasha kugira ngo rwa rubyiruko b'abanyabukorikori nabo babone aho mu by'ukuri bakora ibikorwa byabo. Dufite ibigo by'amashuri bitandukanye bifasha abaturage, yaba bitoya bya nasare, tukagira ibya primeri, tukagira ibya secondaire na mendeverisite. Byose bidufasha kugira ngo abaturage bacu nabo bongere ubumenyi mu bijyanye no kwiga. Ibyo byose nibyo bidufasha kugira ngo turusheho no kugira n'ubumenyi. Ku bijyanye n'ubuzima dufite ibikorwa bitandukanye, harimo ibitaro. Dufite ibitaro bibiri by'akarere, dufite ibitaro bya Rwinkwavu, tukagira ibitaro bya Gahini bidufasha kugira ngo bitange serivisi z'ubuzima. Tukagira ama health centers 15 mu mirenge itandukanye. Buri murenge ufite health center, ariko tukagira na poste de sante zidufasha gutanga ubuzima bw'ubuvuzi bw'ibanze kuba bukeneye igihe bashobora kuba batageze kuri health center cyangwa kujya mu bitaro. Mu bikorwa bijyanye n'iterambere cyangwa imibereho myiza y'indi y'abaturage, bisanze muri gahunda zifasha abaturage kwiteza imbere.
harimo gutanga imfashanyo cyangwa support ku bijyanye n'abagenerwa bikorwa bazikeneye zibateza imbere tukagira gahunda ya girinka already tumaze gutangamo inka zirenga 8,000 ibyo byose ni bifasha abaturage kugira ngo mu byukuri barusheho kuba bakwiteza imbere hakabamo abaturage twubakira ya abaturage badafite aho baba ariko tukagira n'abaturage ba barakoze genocide yakorewe abatutsi muri 1994 abo bose ni ibidufasha kugira ngo mu byukuri abaturage bahindure ubuzima bwabo ibi bidufasha kugira ngo abaturage ubwabo nabo babigizemo uruhare cyane cyane muri aba batafite amacumbi hari abafatanyabikorwa batandukanye dufatanya abaturage bafite tugafatanya kugira ngo turebe ko buri muturage yagira icumbi ni gahunda igikomeza twayitangiye mu myaka nk'ibiri itatu ishize ariko ibikorwa bimaze gukorwa ni byinshi tuvuga ko ku bijyanye n'abantu badafite aho baba rwose muri uyu mwaka w'imihigo turimo dushaka ko buri muturage aba afite aho atuye kandi mu by'ukuri heza birasaba ubufatanye yaba abaturage ubwabo n'ubuyobozi ariko n'abafatanyabikorwa kugira ngo turusheho guteza imbere akarere kacu no kugira ngo tuhendure imibereho y'abaturage tuyivana ku rwego rumwe tuyijyana ku rwego rundi muri make niyo shusho y'akarere kacu ka Kayonza nakoze cyane ni umuyobozi w'akarere ka Kayonza ni Murenzi Jean Claude ni waduhaga ishusho nyayo cyangwa se isura y'aka karere ka Kayonza biri umuyobozi mwe mudukurikiye muri mu bice bitandukanye by'igihugu ndetse n'abari Kayonza by'umwihariko ubwo bibazo mushaka kubaza umuyobozi w'akarere kanyu murahamagara kuri nimero mubona ku screen yanyu cyangwa se ku televiziyo yanyu murakoresha nimero 0786 6385 3 hanyuma muze kugira ikibazo cyifuzo cyangwa se igitekerezo ariko turaza kwakira telefone tugenda tugana ku musozo mu cyiciro cya nyuma hari byinshi umuyobozi amaze kuvuga ariko hari abaturage benshi nabo twagiye tuganira ndetse banishimira bimwe muri ibi bikorwa ngira ngo imihigo akenshi burya mu nzego bwite za leta cyangwa se z'ubuyobozi cyane no gukora ku mihigo ku mihigo kandi nyuma ntabwo umuhiga nk'abayobozi umwe nyine bumufatanya n'abaturage n'ibi bikorwa nibo bikorerwa ni nabo baba bagomba kuzamura imibereho reka Trezor kubanga bw'ibyuma mfashe twerekeze ku bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi tubanze turebe icyo abaturage ba Kayonza bagaragaza cyangwa se bishimira muri ibi bikorwa bitandukanye muri aka karere turabanza gushimira nyakubahwa perezida wa repubulika we watworoje ni ukuvuga ngo kugeza ubu ntabwo tuzarwaza bwake twabonye ifumbire twabonye amata ni ukuvuga ngo tugiye ubukene turabutaye kugira ngo ayo matungo akomeze gutanga umukamo no mu bihe by'izuba amakusanyirizo y'amata ya Ndego Nyamiyaga na Buhabwa yaravuguruwe agezwamo amashanyarazi afite imbaraga za trifaze zo gukoresha ku mashini zakira uwo mukamo ibikaba bizafasha aborozi kubufata neza no kububyaza umusaruro nkatwe ku bakozi bakonjesha aya mata no kuyitaho iyo ari moteri uratsa ugakonjesha amata yagera ku kigero gikwiye cy'ubukonje ukazimya ukajya kuruhuka ariko iyo ari umuriro imashini yo iyo ubushyuhe bugeze aho budakenewe iriyatsa bityo bituma amata yatinda no kujya ku isoko haramutse habaye impamvu yagumana ubuzima bwayo kurusha genereta uzagaruka ejo iyi nka nyikesha perezida wa Repubulika dukangurira kugira ngo twiteze imbere tunywa amata tunayabagaburira tuha abana amata nta kibazo dufite ubu ngubu icyo namubwira yagize neza azakomeze umurava nubwo navuga ngo azisazire neza umwuga wo guhinga imbuto tukazihinga ariko bitugoye kubera izuba ryinshi ubwo rero iyo turimo twuhira dukoresha mashini twakodesha cyangwa se nk'umuntu adutije biratugora dukoresha amafaranga iri hejuru 5,000 mu kuhira ariko tubonye nk'umushinga nk'uyu
uratworohereza utugomba ko tugomba kuhira bitatugoye cyane twagize amahirwe byakura hose kugira ngo tubashe kuzamuka nkuko bikwiriye kuko aya ingaya ntago yagira ahantu hose hari hafi y'amazi. Okay, tumaze kureba bamwe mu baturage batandukanye bo mu karere muyobora bagarutse ku kintu cyo kuhira. Mbere uko tujya kureba ku bikorwa remezo mu karere muyobora, meya, hari bamwe mu baturage bagarutse ku kijyanye n'imashini ni ikibazo kitoroke ubuhinzi n'ubworozi mwabikomojeho yego. N'intara ikunda kubura amazi cyangwa se ikibazo cy'amazi gikunda kuba ingume ndetse n'akarere ka Nyaruko kabarizwa. Bamwe ngo bakodesha amashini ariko amamashini atandukanye mukurikije ibyo abaturage bavuze ari ibone cyo mwakongera hanyuma tukajya kureba ku bikorwa remezo. Yes, murakoze cyane ngira ngo nkuko umuturage bivuze ariko ngira ngo nabisobanuye ku bijyanye no gufasha abaturage bijyanye no kuba babona amamashini zibafasha kuba bakuhira imyaka yabo. Hari proje nini yo gutunganya ibishanga biba byatunganyijwe kugira ngo bifashe abaturage kuba bahahinga bagashyiramo ibyangombwa byose bibafasha kugira ngo babe bakuhira birimo ya miyoboro ijyana amazi muri za brok baba bakeneye. Ariko bijyanye na n'ubwunganizi bwa machines ngira ngo mu by'ukuri hari gahunda ihari yo gufasha abaturage kugira ngo babe babona mashini zibafasha kugira ngo buhire. Urebye ku bantu bari badafite ubushobozi bukeya ubundi nkungane ni 50%, ariko mu by'ukuri akarere kacu kafashije abaturage bafite ubushobozi bukeya tubashyiraho 75%. Niyo nkungane ribafasha kugira ngo turebe ko nabo mu by'ukuri bashobora kwiteza imbere. Ariko ubundi urebye nka 50% abaturage ufite umurima ahingaho mu by'ukuri ntabo bigoye cyane ku buryo yashobora kuba yakwirihira iyo 50%. Tunashimira cyane ubu bunganizi buba bwabonetse, ariko icyo tubasaba ni ukugira ngo tubukoreshe kuko nibwo buryo bwonyine imvura itabonetse. Ni ukuvuga ko mu by'ukuri uburyo twagomba gukoresha ni uburyo bwo kuhira. Ibikoresho birahari, icyo tubasaba abaturage ni ukugira ngo turebe uko dufatanya iyo nkunganire tuyibashakire tubafashe, ariko nabo ubwabo babigiremo uruhare cyane cyane kuri iyi mirenge muba babona ko harimo ikibazo cy'izuba. Ngira ngo nicyo twasabaga abaturage kugira ngo babafashe. Ariko no mu yindi mirenge ku bufatanye na Leta hari igice kinini kigiye kugira project yindi yuhira ibihumbi kuri uko buso bungana nk'ibihumbi 2000 birenga. Ibi byose nabyo bizafasha abaturage cyane cyane bari muri iriya mirenge ya Ndego, Rwinkwavu, Kabare ikunze kugiramo izuba ryinshi. Ariko gahunda irahari muri uyu mwaka turimo kubusoza, iyo project izadufasha kuhira ku buso bugari nayo izaba yatangiye. Turizera neza ko mu by'ukuri ikibazo cya bihingwa bikunze kubangamirwa kubera izuba, turizera neza ko bishobora kuzagira cyo bitanga muri uyu mwaka tugiye gutangira. Urakoze cyane. Reka tugaruke kandi ku baturage batandukanye noneho bagaruka ku bikorwa remezo nabyo mwari mwabivuze mu buryo buhagije, ariko reka turebe uruhare rw'abaturage sibo babivugaho iki. Tereza urongera udufashe turebe ku baturage ba Kayonza icyo bavuga ku bikorwa remezo bitandukanye bamaze kugeraho. Mbere umwami utarakorwa abantu bagendaga buzuye ivumbi, ukabona kugenda abantu bariganya kujyayo nko kuvika abarunduzi rw'inkwavu, wabwira umuntu kujya rw'inkwavu ukabona ntabyumva neza. Ariko ubu imodoka iragenda nta kibazo ku buryo umuntu aza afite isuku. Umunsi wa none imodoka iragenda ikajya rw'inkwavu nta kibazo, ariko mbere ashobora kugenda ukagenda ujya gukoresha rasaro zacitse, ariko ubu turagenda nta kibazo. Uyu muhanda utarakorwa harimo imikoki, imikuku, umuhanda utagendwa neza, ariko ubu ngubu umuhanda urabona ni kaburimbo barawukoze,
abagenzi turababona nk'ubu mbere hari umuntu utarategaga moto kubera ivumbi yiyambariye neza ukaba utamutwara kubera ivumbi ariko aba bantu bose urabatwara nta kibazo umuhanda ni mwiza nta ngorane zirimo turashima leta y'u Rwanda kuba yaratwubakiye umuhanda ubu tukatugenda neza nta kibazo duhura nakiragaho ni indwara nyine n'ubu kunywa amazi mabi ubu tunywa amazi meza nyine kwaho yabonekeye twavomaga mu biyaga mbere ubundi no mu bishanga ariko ubu dusigaye tuvoma amazi aho yabonekeye meza ya robine ngere rero nagarande kumva televiziyo nengiye kujya nyishyira iwanyiranye nkareba iwanyi umuriro wamfashije ko nzacaginga mu rugo iwanjye ya telefone nkashaka televiziyo nkashyira iwanjye amakuru nkayafatira ku gihe Okay, uyu ni umwe mu baturage batandukanye ndetse muri benshi mumaze gukurikira bishimira umuhanda bishimira amashanyarazi Meya kuri abangaba barishimira ibi bikorwa ariko hari bamwe duruka kuganira bo mu murenge wa Murundi bavugaga ko hari amazimwe masandre bwo kumuriro w'amashanyarazi tarabagiraho bagikora urugendo bavuga ko kugisudiza urugi bigora nubwo ababerekeza rw'inkwavu bishimira amashanyarazi hari abandi bavuga ko bigeze kubwira umuriro cyane ngira ngo twigeze kubaza iki kibazo ku bantu batuye mu gace ka Kinzovu cyo gihe muri amashanyarazi warahageze ushora ku buhara ariko n'abaturage baho batuye ahitwa za rundu za rubira bati natumuri tugereho usabageraho ryari bazategereza ryari cyangwa ni yanzira nyine ya wa mwana utavuka ngo yite yuzwe ya murakoze cyane ngira ngo mwabonye ibikorwa bimwe remezo by'imihanda mu muturage ko bavugaga hirya no hino ibi bikorwa bizongerwa hari umuhanda wa kaburimbo bavugaga urimo kuva Kabarondo ujya Zandego ariko umuhanda rwose muri gahunda ihari ni kugira ngo uzakomeze ugere no mu karere ka Kirehe ahitwa Nasho ibi byose ni ibikorwa remezo byiyongera ku bisanzwe ngira ngo mbonye n'umukecuru nawe bavuga ko yishimira umuriro TV agiye kuyibona hafi azajya charging iwe mu byukuri ni ibikorwa turimo kugenda twongera hirya no hino mu mirenge ngira ngo mwabonye nk'ahori yabavuga ku kijyanye n'ikaragiro rya ndego ritagiraga umuriro ni n'umurenge na utaragiraga mu byukuri umuriro ariko umuriro uriyo abaturage batangiye kugenda bawubaha ni kimwe no mu yindi mirenge itandukanye nk'uko wabivugaga ku bijyanye na muriro za Kinzovu muriro za Kabura bose mu byukuri muriro barimo gushyiraho amapoto ku buryo abaturage rwose tubizeza neza ko umuriro bazawubona vuba ariko nabo batarazawubona n'abatarabubona nabo ni ukuvuga ko ibikorwa ni ibikomeza nk'uko gahunda ihari kugera muri 2024 abaturage bose bagomba kuba bafite umuriro ariko ni ibikorwa tugenda twubaka uko tugenda twongera imirongo y'umuriro ni naho abaturage mu by'ukuri barushaho kugenda biconnecting ariko usibye na n'uyu muriro w'insinga dushishikariza n'abaturage mu by'ukuri gukoresha umuriro ujyanye n'imirasire y'izuba dufite abafatanyabikorwa dufatanya icyo dushishikariza abaturage ni ukugira ngo turebe ko n'umuriro ujyanye na gukoresha imirasire y'izuba twawukoresha unabafasha byaba gucana byaba gucaginga izo telefoni nk'uko babivugaga nibyo bizabafasha kugira ngo aho tutarageze insinga w'insinga uzabafasha kuba yakora bya bikorwa bibateza imbere birimo kusudira n'ibindi ariko igihe uwo muriro wa w'insinga uzabafasha mu gusudira no mu bindi bikorwa utarahagera turashishikariza abaturage kuba twakoresha umuriro ujyanye n'imirasire y'izuba kuko nawo uradufasha ni mu bijyanye n'ibikorwa bitandukanye birimo ibyo by'ibanze byo kuba abantu bafite urumuri bakava kadadoa katumaga abantu bagira indwara cyangwa akabatera indwara zijyanye n'ibice by'ubuhumekero Arakoze cyane yarakoze Murenzi Jean Claude ni umuyobozi wa karere ka Kayonza mwumvise rero bwo mu bice bitandukanye aho za Murundi aho za Kabarondo muri ibyo bice bya za Kabarondo ko ubwo bashonje bahishiwe atarya mvugo bamwe mu baturage bavuga ngo arabayobozi batubwira gutyo bati tugategereza imyaka ikaba imyaka ibikorwa birahari n'amapoto barimo barashinga barabibona Okay mwe mudukurikiye kandi birumvikana ko bigamije guteza imbere imibereho yanyu imibereho yanyu izaratera imbere gute iratera imbere mu gihe ibikorwa remezo byabagezeho umutekano n'intama kimwe mu gihe bwa buhinzi bwagenze neza n'ubworozi
abayobozi birumvikana mwagize uruhare mu bikorwa bikorerwa reka twumve ubuhamya bw'abaturage ku mibereho myiza bimeze gute ikayonza Teresor dufashe kubanga bw'ibyo Kubijyanye no guteza imbere serivisi z'ubuzima inzu z'ababyeyi ebyiri imwe mu kigo nderabuzima cya Buhabwa mu murenge wa Murundi indi mu kigo nderabuzima cya Nyakabungo mu murenge wa Mwiri zaruzuye kandi zikorerwamo ababyeyi bakabishimira serivisi bahabwa kuri iki kigo nderabuzima mabyariye gatatu ruguru hariya hari akumba gatoya mabyariye kabiri bakoresha kumwira sirena n'amashanyarazi yari ahari akumba kare gato yabagamo igitanda kimwe akandi kamba kare kare hari yatwabyariragamo nako habagamo gatanda kamwe tubyariraho wamara kubyara bagahita bakushyira muri ako kumba hagira undi mubyeyi uza bakamushyira matora hasi hano hari ubwisanzuro buhagije baradusasira amashuka meza akeye ahangaha rwose ni heza cyane Mu rwego rwo kugabanya ingendo ku baturage bashaka serivisi z'ubuzima mu murenge wa Murama hubatswe ivuriro rito Health Post rya Bunyetongo. Nyine ku ivuriro idufashije twajya kwivuza Karama. Ubwo twagera Karama rero bamwe bakanarirwa nzira hakabona abahera mu buriri babuze intege zo kujya kwivuza iyo za Karama. Numva ari nk'amasaha 3 hari. Ariko ubwo igiza tugize rero isante du centre twegereye ari umukecuru azabasha agere hano ari umusaza abasha kugera hano isano dufitanye wacu ni gahunda y'inkomeza mihigo za Kayonza zihaye yo gushakira abatishoboye inzu zo kubamo aho abaturage batanga umuganda wo kuzamura inzu akarere kakabashakira isakaro inzugi n'amadirishya kubakira abatishoboye batari bafite aho baba ni kimwe mu bikomeje gukorwa hirya no hino mu ntara y'Iburasirazuba mu rwego rwo gufasha abadafite aho baba kubona amacumbi kimwe no mu mudugudu wa Kinyemera umurenge wa Mukarange mu karere ka Kayonza aho rwa bukumba kamere na Mukamuzungu na Dini bashyikirijwe inzu yo kubamizwa nka two in one iyi nzu ikwiye gufatwa neza nk'uko bigarukwaho na murekezi Claude umunyamabanga nshingwa w'ikorwa w'uyu murenge igikorwa nk'iki kiba kirangiye ku ruhande rw'umuterankunga cyangwa se umufatanyabikorwa ariko ku muturage nubwo akazi kaba kagitangira tuba twifuza yuko muri wa mujyo muri ya myumvire gufata cyangwa se kubungabunga ibyagezweho igikorwa nk'iki kiba gihenze inzu nziza nk'iyi tuba tumushishikariza yuko akwiye kuyifata neza ku buryo ubu bwiza ayihawe ifite budakwiye gutakara kuko kubungabunga ubwiza ubundi nta nubwo binahenda ni kwa guhozaho ni kwa kugira wa muco w'isuku so turabashishikariza kugira isuku no gufata neza aya mazu kugira ngo arambe ku bwa rwa bukumba kamiri ngo iyi nzu yubakiwe n'ubuzima kuri we iyi nzu mbonye iri mu buzima nta burwayi ifitemo na mba n'icyo mbanje kwishimira icya kabiri abayubatse ndabashimira kuko bayihuje nta mbeho nyinshi nzagira mu cyane mbere aho narindi ubwo umubiri wanjye wananiye ariko nta mahoro nari mpafitiye ni inzu yubatswe ku bufatanye n'itorero ry'abaruteri mu Rwanda nk'umuhigo basinye imbere ya minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu ubwo yatangizaga umuganda wo kubakira umwaka ushize uyu ni umugabo Evariste umwepesikopi mu itorero ry'abaruteri mu Rwanda iki gikorwa cy'ahangaha kirakomeje iyi ni inzu imwe turangije ariko nkuko tubiri mu mihigo twahize imbere y'ubuyobozi bw'akarere kandi n'imbere ya minister no kuvuga ngo hari izindi nzu eshatu tugomba kubaka ivuga butumwa n'iterambere ry'umuntu ku buzima bwa buri munsi guhindura imibereho y'umuntu kugira ngo ave ku ntambwe imwe ajye ku yindi bigomba kugendana ubwo rero ngo ku kuntu tuyihuza ntabwo wabwiriza umuntu gukizwa ariko adafite harara mu murenge wa Mukarange inzu zagombaga kubakwa ndetse no gusenywa zari 86 kuri ubu hakaba hasigaye inzu zigera kuri 63 zitarubakwa ni mu gihe kandi akarere ka Kayonza kuri ubu kamaze kubakira imiryango itishoboye igera ku 134 muri 274 yagombaga kubakirwa ubuyobozi bw'aka karere bugatangaza ko bitarenze ku kwezi kwa gatandatu izi nzu zose zizaba zamaze kubakwa Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Kayonza Okay, rakoze cyane Yusufu, rakoze cyane na mugenzi wafatanije Kayonza kugira ngo badutegurire kubijyanye n'ibi bikorwa bitandukanye biganisha ku iterambere ry'imibereho myiza y'abaturage amazu atandukanye yagiye atahwa
batubwiye amazu yarateganijwe 200 ijana na mirongo maze kubakwa ese iki cyorezo cya COVID-19 nicyo cyabijemo urumanza batubwire kuri bimbere ko twinjira no kureba ku ngamba z'umwihariko munafite mu kurwanya iki cyorezo. Ya murakoze cyane ngira ngo nkuko bivugaga ku bijyanye na no kuba tutaramaze utararangira nicyo cyorezo nacyo gifitemo uruhare ariko ahanini ngira ngo impamvu bata abantu batabashaga kuba bazubaka kuko hari ibikorwa bisaba kuba abantu bari mu muganda kandi umuganda by'ukuri kabona ko guhoza abantu benshi mu minsi ishize ntibyashobokaga ariko twizera neza ko muri uku kwezi bizagera kuri 30 ibikorwa byarakomeze ku buryo bizagera kuri 30 abantu bose batari bafite amazu bayabonye turizera neza ko nde abo baturage ba batinze ko kuba babona amazu turabizeza neza ko ku kwezi kwa gatandatu kuzarangira mu byukuri abenshi bafite aho batuye ni ariko tunasaba ko nkuko wabonye ko bamwe bayabonye hari amazu yarangiye nkuko umugenzi wacu yabivugaga mu makuru hariya izo zarangiye icyo dusaba ni ukugira ngo abazigenewe abazifashe abazifite bazifate neza bizabafasha kugira ngo iyo nzu ababonye bizamufasha kugira ngo ayirinde neza nayo izabe ari igikorwa cyangwa ari inyubako irambye atari ukuvuga ngo arategereza niba kubera ko akarere kayubatse noneho akategereza ko niba hari ipata ryavuyeho agateza ko akarere kazagaruka kuri gushyiraho iryo pata icyo tubasaba ni ukugira ngo turebe ko nabo babigira uruhare inzu niye agomba kuyireba akayireberera ku buryo imufasha kuko abavuye abantu adafite izu ariko igihe yayibonye biramufasha no kugira ngo be ntiyabone icumbi icyo tubasaba ni ukuzifata neza ariko nabo bumve ko hari uruhare rwabo kugira ngo bazifate neza zizaba ari igikorwa kizatwara iminsi kugira ngo iyo nzu ibe ari inzu irambye meze ibindi nk'uko mubizi cyangwa se nk'uko mwana afashe muri mu bambere bakomeje gushyira mu bikorwa ingamba zafashwe cyane cyane ku mabwiriza y'inzego zibishinzwe mu kwirinda icyorezo cya COVID-19 giterwa n'agakoko ka coronavirus kataje mu guhangana n'iki cyorezo Kayonza namwe nizere ko ariko bimeze Kayonza muhanganye gute n'iki cyorezo muri make ya urakoze cyane mbere na mbere no kubanza gushimira abaturage mu karere kacu ka Kayonza uburyo twafatanyije kugira ngo dushire mu bikorwa amabwiriza yo kurwanya iki cyorezo cya COVID-19 turabashimira cyane nubwo hataburamo bamwe na bamwe batubahiriza amabwiriza uko agomba icyo tubasaba ni ukugira ngo icyorezo kiracyahari icyo tubasaba ingamba zirahari zo kuba tugomba gushyira mu bikorwa kugira ngo turebe ko tukirinda icyo tubasaba abaturage ubwabo ni ukubigira ibyabo buri muntu wese akaba nakatanga umutekano kuri mugenzi we bijyanye no kwirinda iki cyorezo tubasaba ko gukoresha udupfukamunwa uko bugomba uko agomba gukoreshwa atari ukukambara mu ijosi atari ukukambara ku kananwa bakambare uko bigomba kandi tukambare igihe cyose ari ngombwa tugiye ahantu hari abantu benshi ikindi ngira ngo ni ikijyanye no guhana intera hagati y'umuntu na mugenzi we cyane cyane ahantu bahurira abantu benshi dufite amasoko dufite ahandi hantu abantu bahurira mu mangazini n'ahandi icyo tubasaba ni ukugira ngo ya ntera mu by'ukuri turebe ko abantu bayubahiriza ikindi ni umuco wo gukaraba intoki aho turutse cyangwa aho ugiye tukareba uburyo abantu bashyiraho bwa buryo burahari icyo tuzasaba ni ukugira ngo turebe ko abantu babukoresha yaba kuri gare abandi bakarabira harahari yaba ku masoko aho bakarabira barahari icyo dusaba ni abaturage kugira ngo bashyiremo imbaraga bazajye bumva nta kujya mu isoko nta kujya guhura na bagenzi bawe mu isoko utabanje gukaraba intoki cyangwa udafite agapfukamunwa tukaba tubasaba ko ibyo byose babigiramo uruhare n'ubundi basanzwe bifitemo babigiramo uruhare turebe ko by'ukuri turwanya iki cyorezo cya COVID-19 kandi turizera neza ko by'ukuri uburyo buhari
imbaraga leta yashizemo turizera neza ko tuzagitsinda icyo dusaba nuko abaturage kugira ngo nabo bagire uruhare rwabo ni narwo rukomeye turebe ko mu byukuri zingamba zashizweho tuzubahiriza asigaye tukarwanya cyangwa tugahangana n'iki cyorezo cya COVID-19 nakoze cyane ngukorera uko abanyaka yunze ubwo n'abanyarwanda muri rusange no gukomeza nyine kubahiriza amabwiriza ndetse no gufata zingamba umuntu wese akazigira ize nkuko nanyo kuwa perezida ariko kubigarukaho mu nama yahuje umuryango wa PFI inkotanyi reka rero tugaruke kandi mu buzima busanzwe bw'abaturage Trezor dufashe utwerekeze igahene naho ni mu karere ka Kayonza nagurishije ubutaka nari bwanki bwiti mbugurisha umugabo bita nkiko mbumugurisha duteye intambwe mugurisha igipande bampa igice ubwo butaka bukabwari uri mu shyamba bambwira ko andi bazayampa bazanye n'umugeni agaciro akabara ibikorwa biri hejuru y'ubutaka ari byo nturusi natangajwe rero nuko batangiye kurimbura izo nturusi igice no mugena gaciro bataraza icyongeho kindi ngurisha ubutaka bwari ku gipapuro harimo ubutaka bw'umukecuru twari twaraguse ngiye kubona umuntu ubutaka babutwaye bwose kandi umukecuru twaguze ubutaka bwe ntago yigeze abugurisha kuko ubona gurishije twateye intambwe ndetse na metero yari ifitwe n'uriya mugabo uri wazanaga nabo bajya inama yari afite metero n'ubugira ngo mpamya ko akiyifite yaho twapimaga ngurisha nanone ahari inturusi batwara n'umurimo wa ruguru ari uyu ngu umuntu haruye naharuye hajemo ikigunda ndawuharura kuko imbeba zavagamo zikaza kunyonera imyaka nari nahinze nicyo kibazo cyanjye mfite rero nkaba nshaka ko narenganurwa twabigejeje kwa gitifu ndetse atubwira ko azagaruka akaza kuri tera akareba ibibazo none rero igihaho kigeze turifuza ko twarenganurwa bakaza bakadusubiza ibya bakaduha bakatubarira umutungo wari uri hejuru y'ubutaka twagurishije n'ubutaka bw'abandi batwaye butaguzwe bukavaho numva ari icyo twifuza abafitanye ikibazo ni kampani Rwanda nati baraje bafata ubutaka bwanjye baha amafaranga y'igice bambwira ko andi bazayampa baje gutangira igikorwa bakambarira n'imitungo yindi ishyamba mbese ryari ririho hanyuma rero turabategereza aho baziye baza bo baje gukora ya mafaranga batayaduhaye n'aya mitungo yo hejuru batayibaze bababwiraga ubundi se bababwiraga ngo iki baza gukora bababwiye mu bibabaje bababwiye ngo iki baje gukora batubwiye ko batwishyuye ngo byarangiye turibaza rero dusanga birimo akarengane icyifuzo cyanyu ni ikihe icyifuzo ni uko baza bakatubarira amafaranga yasigaye y'igice yasigaye bakatubarira n'amashyamba yacu yari ariho bakatwishyura nicyo cyifuzo cyacu yewe aba bantu baje kugura isambu baraje nyine turavugana ahantu ha mbere tuvugana miliyoni 2 na 200 none icyiciro cya mbere bampa miliyoni 1 n'ibihumbi bampa miliyoni 2 n'ibihumbi 100 noneho ubwo aho ngaho bo ku giti cyabo bemeye yuko mfata ayo mafaranga bamaze kunterera imbago igabanya njyewe y'umurimo w'umuntu nari mfite n'iyo kampani nibwo nemeye ngiye kujya gusinya nyuma rero tuza gutangazwa n'uko nyuma y'igihe batubwiye yuko batwaye DTPS ariko ubutaka bwabo bwose batwaye bumvuga ngiye n'ibibazo bibiri bageze ku gice bashaka no kuntwara isambu itari yanjye kandi nagiye kubyemera nyirizina ariko njya gufata amafaranga ariko bamaze kunterera imbago ubwo tujya twagiye ku murenge gitifu ku giti cye yabyemereye ahubwo ubwo nyuma sinzi uburyo bishobora kuba byarahindutse none tumaze amezi arenga 8 nta muntu ufite ikintu akora urumva ni ikibazo gikomeye cyane nicyo kibazo cyanjye hanyuma se icyifuzo cyanyu ubundi ni iki twebwe turashaka kugira ngo baduhe amafaranga yacu baduhe n'ubutaka bwacu natwe dukomeze kurwa nk'abandi baragusubiza ubutaka kandi baragurishije nakubwiye yuko njya gusinya cya gice cya mbere
nuko nagiye yo barangije kunterera imbago igabanya Rwanda nanti na nisambu yona impagarariye y'umwana wanje imbago iteye nibwo nabashije gusinyira uyu mafaranga igice cy'ambere batubwira ko umuzungu bita mamako nabyara akaza bazaduha amafaranga yacu bakaduha n'icyangombwa cy'ubutaka bakasemo kabiri icyifuzo ubwo mufite ni ikihe none ngiye kivuze ku giti cyanjye nge ndasaba yuko nahabwa ubutaka butari ubwanjye bakampa amafaranga yanjye bagakomeza ibikorwa byabo. Okay, aba ni bamwe mu baturage batandukanye na baturage baganiriye na mugenzi wacu Yusufu n'abagenzi mu burasirazuba. Ni bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Rugarama ni mu murenge wa Gahini mu karere muyobora bavuga ko ngo bagura ubutaka n'iriya kampani nyuma yo kubishyura ngo kimwe cya kabiri cy'amafaranga bari bumvikanye ko baje gutungurwa no kubona batangiye gukoresha ubutaka bwabo batarabishyura ndimo byumvise bavuga bati banga kuyabahonda mu buryo bufunaguye se ikibazo cyabo kimeze gute. Ya murakoze cyane ngira ngo ikibazo cyabo baturage mu murenge wa Gahini na baturage nk'uko bayivugaga bagurishije ubutaka bwabo n'abaturage na imini na kampani y'uwo mu Japan ariko ngira ngo uko ngira ngo ni hagati y'uwagurishije ubwo butaka na kampani yabuguze ikibazo ko cyari giteye nuko abaturage bagurishije ubutaka urede bahandinga icyangombwa kuri iyo kampani batanga icyangombwa cy'ubutaka kuri iyo kampani noneho nyiri kampani yamara kubariha umuturage akaza kuvuga ngo no jyewe kuri bwa butaka naguhereye icyangombwa hariho part itari yanjye ngomba gusubiza nyiri uwo twayiguranye cyangwa uwo nari narayihaye. Mu by'ukuri hari habayemo guhuza abo baturage n'uwo waguze ubwo butaka kuko niba yaramuhaye icyangombwa kiri hektari zuzuye atarigeza namubwira ko mu cyangombwa guhaye harimo ubutaka runaka butari ubwanjye bugomba kuva kuri icyo cyangombwa cy'ubutaka. Mu by'ukuri twashatse twahuje uwo muyobozi w'iyo kampani hamwe n'abanyiri ubutaka kuko umuyobozi wa kampani we yaguze ubutaka niba buri ku cyangombwa bose uko buzuye tubasaba ko uwaguze ubwo butaka bwa buri ku cyangombwa niba ari hektari eshanu akavuga ko harimo are nk'eshanu zitari mu cyangombwa yakagombye kuba wa wundi urekara amaza are eshanu ajya kudiringa n'uwaziguze nawe kuko already we mu by'ukuri yari yatanze icyangombwa ariko ngira ngo turaza gukomeza abantu bakurikirane turebe ko tubafasha ariko uriya waguze yaguze icyangombwa cyujuje ibisabwa no mujya guhinduza cyangwa no kujya gukoresha ubutaka bwiwe yagenda kuri cya gishushanyo mu by'ukuri cyafite cy'ubutaka birasaba ko abantu bakomeza tukareba uko tubafasha ariko urumva niho harimo ikibazo hagati y'uwagurishije iyo kampani na wa wundi yari yagurishijeho cyangwa yari yarahayeho ubutaka mu gice cya mbere mayimini mu bihe bya mbere birasaba ko abantu bakongera bakabikurikirana. Meya ndemere ko tuva kuri iki kibazo ibyo birumvikana niba barabikoze bavuga ngo amuha ubutaka bwose nyuma akajya kumwe ngo igice runaka ayo mafaranga yuko kuko nagiye amuha igice uko mwagiye mubikurikirana cyangwa bari bayatanze yose amafaranga ku bijyanye n'amafaranga byo abatari bararishwe amafaranga byo mu by'ukuri barayabasubije abatari barayabonye uko bari barabonye igice barayabasubije ariko ahasigaye ikibazo gikomeye cyane ni ku bijyanye n'uwo uza kuvuga ngo no yenda rekarama kuri cya cyangombwa ufite hariho igice runaka ntakugurishije ugomba gusubiza kugira ngo wa wundi abone ubutaka bwiwe. Mu by'ukuri harimo ikintu birasaba ko abantu twakomeza kubikurikirana tugenda tureba ariko wa nyiri kampani yaguze ubutaka buzuye buri ku cyangombwa nta kuntu umuntu yagaruka nyuma akakubwira ngo mu byo naguhaye mu by'ukuri hari ibitari ibyawe mbona ko harimo ikintu gisaba ko abantu dukurikirana. Okay, birumvikana reka dufate umwanya wo kwakira kuri telefone twihuse n'ujya guhamagara ugabanye volume ya televiziyo yawe cyangwa usubiye hirya yayo dusigaranye iminota itanu gusa ubwo televiziyo ifasha kubanga bw'ibyuma baza turabakira
kugira ngo ufite ikibazo cyifuzo cyangwa se igitekerezo ashaka kugeza ku muyobozi wa Kayonza ube ari umwanya we turagera ku isaha ya saa 12 zibura iminota agera kuri 4 muri kano kanya hagataho mugihe dutegereje umuntu kuri telefone Meya isuku n'abadukurikiye ngira ngo barabona akarere ka Kayonza ko kameze ko hasukuye hameze neza turaza kugaruka ku muco isuku gato ya Hello BTN Niriwe ninde tuvugana muherereye he? Mujya mubarira. Ye. Ntabwo tukumva neza? Mujya mubarira. Halo. Ego. Mujya mubarira ndo. Shando di uherereye he? Ndi mu gare ka. Gahini. Aka dari kuruka. Umwika. Gahini? Eh gahini ya. Shaka network ariko telefone iravuga icika. Halo? Ego? Halo? Igitekerezo cyawe? Nenda kuba me. Kigali. Okay. Cyabo cyabira. Telefone ndumva hari ikibazo ntabwo tumwumva. Turezo rubwo ari batukakira undi ariko ntabwo dushoboye kumvikana nawe kuri telefone ubwo turakira undi muntu umwe dusoza. Okay, ubwo ndi kuri telefone turagira tumwakira dusoza. Menye reka dusoreze ku kintu kijyanye n'umuco w'isuku n'ubundi aho kwishimira. Nyakubahwa, koko amafaranga bayacyaha. Ubyo kuri ko usabwa n'ikindi bakande cyana, ndi ku murenge w'igihemo. Turetse rwose ntabwo twumvikana neza kuri telefone mfashe kuri uwo muntu niba ari ikibazo cya Kayonza ubwo umuyobozi w'akarere yavuze ko azajya akurikirana halo yakubwiye ko agiye kugikurikirana ngira ngo nicyo gisubizo mwatanze turetse ubwo warakoze cyane nawe urabaza kuri kiriya kibazo kandi umuyobozi w'akarere amaze kubivuga reka dusoze murakoze cyane ngira ngo kubijyanye n'umuco w'isuku ngira ngo mwabivuze turi icyo dusaba abaturage ni ugukomeza umuco w'isuku yabaho dutuye ku mubiri naho dukorera ibyo nibyo tubakangurira umunsi ku wundi kugira ngo bidufashe turebe ko abaturage bagira isuku ariko mbere no muri rwari rwo kwirinda mu by'ukuri COVID-19 bidusaba ko dushyira amabwiriza ya COVID mu bikorwa bisaba abaturage buri wese kubigira ibye kugira ngo bidufashe buri muntu kurinda uwe ubuzima bwiwe ariko no kurinda bagenzi be ku buryo mu by'ukuri iki cyorezo kitagira abaturage gitwara kandi kiracyahari icyo tubasaba ni ukugira ngo turebe ko amabwiriza tuyashyira mu bikorwa nk'akarere kacu ni akarere ko mu cyaro kimwe n'ahandi hose hirya no hino mu mirenge itandukanye icyo tubasaba kuri guhurira ahantu hamwe niyo bagize bakanahurira turabasaba ko bahana intera bizadufasha kugira ngo tukumire icyo cyorezo hanyuma turebe n'uburyo abantu bashyiraho kwambara mask ariko ibyo byose bizadufasha kugira ngo turinde abaturage bacu ariko natwe ubwacu twirinde nk'abaturage tubasaba ko buriya buryo bwo gukaraba twashyizeho hirya no hino mu mirenge ariko no mu ngo iwabo turasaba ko babukoresha kugira ngo mu by'ukuri turusheho kubinoza nyira ku bindi bikorwa dusaba abaturage muri rusange dore ko dufatanya ni ibikorwa bitandukanye birimo ibikorwa byo gukora imihanda ibikorwa byo kubaka amazu ibikorwa byo kubaka amashuri ibyo byose ni ibikorwa dufatanya n'abaturage dusaba ubu bufatanye tuzarusheho kugira ngo turebe ko aya mashuri turimo kubaka imihanda turimo kubaka biba ari ibikorwa bidufitiye akamaro nko guteza imbere akarere kacu ariko no kureba uburyo abantu babibonamo inyungu mu rwego rw'akazi bizadufasha mu by'ukuri abantu kurushaho kuba bakwiteza imbere nkaba nsaba abaturage ubu bufatanye bukomeze ubuhari tubukomeze ariko n'uyu muturage w'agahini warimo kuvuga ngira ngo ikibazo n'ubwo telefoni yanze icyo tumwizeza ni ukugira ngo abantu bazagikurikirane kurushaho hari ibyakozwe ariko tucyonsa ni ukugira ngo tuzagikurikirane mu buryo bw'umwihariko
kugira ngo turebe ahari ikibazo ni hehe nk'uko bavuga ko bashaka kurenganurwa mu by'ukuri turi hano kugira ngo tubafashe mu bibazo byose baba bafite turamwizeza ko mu by'ukuri tuzagikurikirana nibyo bishobora kuba bitarakemutse uko bigomba ndakeka ko tuzafatanya kugira ngo turebe ko tubishakira igisubizo nabo bafite icyo kibazo n'ubwo butaka bwo umuntu ufite kampani hariya muri Gahini kugira ngo bizamufashe kugira ngo abane neza n'abaturage uwo afite icyo agomba azakimuhe rwose n'umuturage nawe niba afite icyo agomba iyo kampani nawe azagitange kugira ngo mu by'ukuri byose bigende neza Meya reka twite tubashimira murakoze cyane reka rero dushimira abayobozi b'akarere ka Kayonza bwa na Murenzi Jean Claude ne twari kumwe muri iki kiganiro tugaragarizaga isura y'akarere ka Kayonza bashimira mwese mwari mudukurikiye mukomeze mu rugirwe na gahunda BTN TV ikomeje kugenda ibagezaho gye ni Selesa na wirusha amaboko rikashimira Teresa urafashije kubaga bw'ibyo mukomeze mugire umugoroba mwiza